barakwirukanye ko wagiye mu kazi. Banyirukana aho ntabwo ariho mbasanze. Naho hano mbasanze. Wamubwiza akaza ko twari turi mubwiraze. Ndikukumva ugeze mu Mombasa amakoteri yose wayujuje se sawa sibikora byakinze kuza mu kazi nta n'umuntu umwe wakingura kagereyo ndebe ibikoze byo byagihera ibintu bibizamo ikarare bitaje none gucuma umutekano wenda mu muhe nacyo hano abakozi bansiba akazi ngira n'ibinuza kandi bityo mpamagara Piche Dego, piche! Puta Dego! Tujye kureba mwana. Asigaye washinzwe hano wagiye mwana. Ase we kare wawe gukora amashuri wamenya. Gereka rozi ibyombo. Ubuze nabafashije wari kurinda mwana wanjye kujya kureba ari we mwana. Ikintu cyari kintezera sanze ari byabi sinago byabari phone yawe birayimenetse mani boss wabona ari boss ugarutse ahita twica boss yagiye mu kazi mwana ubonye ukuntu tubona phone yari iguye ahita twica none ari boss ari boss ari twambura mu ngo tugende nyine turebe barakwirukanye ko wagiye mu kazi. Banyirukana aho ntabwo ariho mbasanze. Naho hano mbasanze. Wamubwiza akaza ko twari turi mubwiraze hano. We hano ngo ndi guseka ariko rero singisigaye woza ibyombo. Awazi ibyombo ntabwo mbasanze ari kumbwira ngo ndinde nizamu. none nimbwa tsanze hano amasafuriya yose twatugiye mu bugari hano boss. nimbwa tsanze Nabimbitabye boss. None izamu nakubwiye ngo uzajya urara usinze ntabwo musaba musinze hari Ariko boss aho kugenda wumva nk'ikijura naho twakubona. Magana boss waranyuze. Dusitayo utareba waranyuze. boss ntabekosha ariko muri kwangijanya mu jyaje gucuguca njye naguhaye akazi uzotembera muri iyi kazi nakubwiye ngo ujye wicara hano ningegere yoza amasaha Ariko sinzi naho hantu yari yagiye kandi namubwiye. basangaye utaze mwicano mwaho iki kimara cyari kimbwiye ngo nze tuwe twitenga igikoma aragitoguza. Reka boss nawe hari ibintu akora rwose bitari ibyo. Cyameze barakarana duhemba. Bagarana duhemba. hari nagwa amakesi abiri y'inzoga ujye gusangira Ese ibihumbi bitanu mu bihumbi bine aho twishyura urukumva atari kuburamo nk'uduhumbi tubiri turi hafi aho. amezi abiri ubwo nuko yaragufasha Amezi abiri ikesi wahemba umuntu ku kwezi akavuga ngo uramuhembye. ukaburira Ariko natwe tuba dukeneye uziko nahita mbiruka Ariko boss ubundi wakemuye ibibazo by'abaturage. twishyuye ko. Wakemuye ibibazo by'abaturage. kumara abakozi muri abaturage Sasa abaturage bose ubundi mugishyuriza hano mu nzira uhageze muri hano None iyo tujya hano hepfo akaba twishiriza wadushakiye amafaranga yacu. aho ntabwo muhazi ababosi kumva biragorana ababosi. Amafaranga muce hano y'umukozi. mutari mbabure nakwishyuriza Tutabonye yacu boss. muce hano niko mvuze aho munyumvise kugira sigaye binsuzugura bikanyishyuriza mu nzira ntabwo bizi ko ufite itaza muri uyu mujyi ntabwo banyibye ariko ndavugana nabo nimugoroba kamara njye kureba izo modoka zabo Oh shit! Oh shit!
Halo? Umva se? Ngiye kumanza ngende musahure ibintu byose mbikureyo. Gifite ibikozi by'ibijiji. Ibigoryi ntabwo bivuga ko ari bya bindi byaneye ku muhanda. Aya. Utabitiranya. Biracyari kare mwana, biracyari mu gitondo kandi mu gitondo yagiye. Oya ntawe nigeze mbona nta n'umuntu n'umwe ngiye kugenda icyo ibintu byose ndetse mbambira banagira ku itaje yo hasi ariho muhagaze muhite mupakira imodoka mu bijyanye. Sawa batambona. Ziragije ariko zo ndazirukanye. Kanze mpamagaye kuri kiriya kigo banyohereza abandi bakozi birakozwe na ni uri noneho serivisi koze bifasha bifasha Bruh.